Ndore nari wanyu gahoro utikanga utiregagize nkuge mu makemba inyagira zandeza kure Nyabyungo iryo mbarye nguge rirabungira. Umushi yaturutse ishayi yaje yitwaje masotero ageze Kabushinge bageze arakunda ashinga kaributuze isumba imisozi rwose. Yambuka Gacaca rero arakunda amanukira Kabirizi afata urukoro kwa Rupfura w'iraro ahuye n'inkware akibona urusoro. Mbikire neza Pawulo nawe aragenda Kanyabihango kwa Sebuyange sibagenze yabo Sebuyange ndetse yabo nawe Garuyigana. Tosi Sebuyange ndebere mwanira amaguru rero umuntu mbere kuri Rukarabishingwe aze duhurire kure Nyabyungo. Sebuyange yarebye umwana aramutumye Sebwango rero ati genda ubwire Rukara bahure n'umuzungu kure Nyabyungo. Umwana aragiye Sebwango yasenze Rukara sibageze aricaye Rukara rw'igikuniro rwa Semukanye ntana batatu yaruta mu kinyange cya Rutiruka yicaranye n'Abakemba n'Uruyenzi n'Abemeranzige. Ati waraye Rukara ndatesuraho nawe mwana niki se wa Nyabusa. Ati umuzungu arantumye ngo muhurire kuri Nyabyungo ndati umuzungu witwa Gasenyabusa ati umuzungu witwa Rugigana ndati yampaye inka bishingwe umwami yampereye inka ikayenze. Cyo nyiri mwana wanjye ugenda umbwirira Abakemba cya Ruhigo bwiroroyanze ujya kera umbwira Abemeranzigwe karayumbwirira Rukandagira uti nimuze mumwitabe intana batatu ya Rutamu. Barajya Abakemba n'Uruyenze barajya Abemeranzigwe n'Urukandagira. Yatumije Nyiragatare ayitereka Abakemba iyindi yayiteretse Uruyenzi indi yayitereka Abemeranzigwe indi yayiteretse Urukandagira. Cyo Bakemba Ruyenzi Bemeranzigwe Rukandagira umuzungu arantumiye nindiza kugera i Burayi ntimukanterekere mbanoga bishingwe. Bati humura Rukara rw'igikundiro rwa Semukanya humura ntana batatu ya Rutamo humura Kinyange cya Rutiruka. Abahungu bajya mu mihigo arahaguruka Nyirinkwaya ati ni Rwema rwa Bisaga induru ndisata isumba urukeza narishe shengero rya Nyirarwaye ndakuramya ry'intimba ry'Abahutu bise Nyirabuhuri maze uranzamure kwa Rugigana. Arahaguruka Munyaruhara ati ninjogora mihana Ruhangara narishe buri bihu rwikwirisha ndakuramya ry'intimba ry'Abahutu bise Nyirabuhuri maze uranzamure kwa Rugigana. Arahaguruka bamanuka ati rinkeza murego Rugina ndi nyir'urugero uvuga nk'indamutsa ngeze mu nkomane za Nyakarengo nubwo nazaga kuvuga imyaka narishe Kanze Nyamugiharo na Nyiratiro na Beterakunga na Mushishi wa Mucyuve n'umurengeye niko namugize ndakuramya ry'intimba ry'Abahutu bise Nyirabuhuri maze uranzamure kwa Rugigana. Arahaguruka Rukara ati ndi Rukara rw'igikundiro rwa Semukanye ntana batatu yaruta mu kinyange cya Rutiruka. Nk'abasayira inkwaya n'abigaruka na Cyaruhinda na Nyiringabo na Nyamuromba na Rwigira kure yemwe se nakari n'ijabo ndakuramya ry'intimba. Abahutu wise Nyirabuhuri maze uranzamure kwa Rugigana. Ati nimuhaguruke Abakemba, nimuhaguruke Garuyenze, muhaguruke bemera zigwe namwe, muhaguruke Rukandagira, muze tujya kuri Nyabyungo dusanganire uwo muzungu, numva mbwira amanaga bishingwe. Aramanutse Rukarabishingwe yagiye gakore Nyabyungo, ahura n'umuzungu Rugigana. Rugigana ati yambu Rukara, undi ati Bishingwe mpaye inka mu gitondo, iyambu n'inki wa muzungu we. Arongera ati yambu Rukara, ati niwongera kunjuka ndagusubiza, yambu n'ukwamburwa abana. Mfite Nyirinkwaya na Bigaruka, mfite Cyaruhinda na Nyirengabo, mfite Nyamuromba na Ruhigira kuri, sinshaka kwamburwa abana, nawe uriyamburire mba ndoga Bishingwe. Umuzungu atanasema nini, batagize ngo nawe uriyamburire, wiyambure ukwamburwa abana. Cyose Rukara wa Bishingwe, tanga inka zabitaho urugamba. Rukara ati cyose wa muzungu we, ko wagira umupadiri ujya kwigisha, ubucamanza wabugiye mute. Inka zabitaho urugamba uzizute, iby'imanza uzizute, wakwigishije abana, yemwe ukigisha n'abagabo. Ngira ngo nicyo cyakuzanye, ariko niba warazanywe n'akarande, ahubwo urashaka kukabona. Ati kubanza aragasuzugura Rukara, ndatinya ko ntikabura mba ndoga Bishingwe, kandi umwami yampereye inka ikahenze. Umuzungu aramusumira rero, amunimba ku butaka, amukubise ikirato, yamukubise n'ikwafe, Abakemba barirutse, Uruyenzi ruriruka, Urukandagira ruriruka, Abemeranzigwe bariruka. Ararabuzwa amaso Rukara, ati Bakemba Ruyenzi Bemeranzigwe, nababwiye ngo ikese ba nyabusa, sinababwiye ngo bazagere Burayi, ntimukanderekere mba ndoga Bishingwe. Arahindukira amanuka, amukubise iconda ry'ingabo, amuhirika kuri Rukara, aramuteye rukwira, amukubise iryizihiye abagabo, iry'abahutu bise Nyirabuhuri, maze arimugeneye mu gihobe. Igihuru gitakara mu nzira, inkweto zitaha ibugarura, inkuru mbi itaha i Burayi, inkuru nziza itaha ikabira nyuma, kwa Kavubi nyina w'ivubi, aramwisha indangurura bigwi ya Ruhuta, nyir'uruge ruvuga nk'indamutsa. Arahaguruka urw'igikundiro, ati ni ntaha n'abatatu ya Rutamu, Kinyange cya Rutiroka mu Bakemba, ati ndakwishe ndi se wa Nyirinkwaya. Arapfuye umuzungu, Rukara barahunze, Abakemba barahunze, Abemeranzigwe barahunze, Urukandagira rurahunze, ko bahungiye ubufumbira. Bimaze iminsi rero, mugaragu wa Rukara bahageze, bamutura inzoga mu kibindi, amusanga kwa Birahira bampimuye, ati waraye ga Rukara. Ati ntamara mukoga nyabusa, kubiwa barihananiye rero. Uratuhumura umwami yimye yitwa Ndese nyabusa, ndati yimye yitwa Ndungutse, yimiye hehe se nyabusa, ndati yimiye kuri Rutangira. Maze Rukara rero yaguye imyambi yuje umutana n'amacumu yuje intagara, Kurera Nyirinkwaya na Bigaruka, baragenda no kuri Rutangira, aragenda no kwa Ndungutse. Baranimana ga Ndungutse, Data yahatswe n'umwami, sokuru yahatswe n'umwami, none urandinda abazungu, nanganya n'abazungu mba mpuroga. Ati narabimenyaga Rukara, umuranda bakurinda baroga karinga. Amuhaye inka y'umweru ikonsa ikimaza cy'urusengo, asigaye nyirinkojya na Begaroka na Cyaruhinda na Nyirengabo, basigara bahatswe k'uwo mwami. Pawulo azanye urwandiko ruvuye ku muzungu witwa Bwana Yazima, rero barutuma kuri Ndungutse bazafate Rukara. Mu gitondo Rukara araza ahura n'umuhungu Nyirinkwaya, rero ati garuka Rukara, bakubuze cyane bikomeye, ugiye gupfa rwose mba nkuroga. Ngati humura mwana wanjye, sinjya kugwa mu gihuru, ahubwo nzapfe neza. Araza Rukara ageze kwa Ndungutse, ati warayega Ndungutse, ndatese nawe uraho Rukara, ngwino tubuze Rukara. Rukara yagiye ku Gisoro arabuguza na Ndungutse, abona Pawulo rero aturutse mu bikinge by'amarembo, aramukebutse Rukara, yampaye inka bishinge byose Ndungutse nawe ibiribyo nanganye nabyo biraje. Ati humura ndabikurinda, ngati ntabwo kibindinze, ahubwo wantanze mbadoga umwami. Araje Pawulo se bwangu, ati yabu Rukara, ngati yambona yanganiye na shobuja. Araza aramukomeza Pawulo, abasirikare baramukomeye, baramujyanye Rukara apfukama rwose, ahenera Ndungutse ati ntukime Rwanda ndi umucyaba, ndagiye urw'igikundo rwa Semukanya, ngiye kwishyura icyo nakoze, ariko wowe uzishyura icyo utakoze. Ageze mu Ruhengeri rero hariyo kwa Bwana Yazima, Bwana Yazima ati yambu Rukara, ngati yambuna yanganiye na mwene wanyu, sinshaka kwamburwa abana kandi mbarora ndabafite, mfite Nyirinkwaya na Begaroka, Cyaruhinda na Nyiringabo, Nyamuromba na Ruhigira kurinda, mfite kombe ry'abarashi na Karindi jabo Nyirinkwaya. Ninde wishe umuzungu si Rukara, ndati nawe banza umwibwire ko numva se ngo muzi kwandika, kandi tubimbariza iki? Ati himbwira uwishe umuzungu, abajije bigandaga abagenzi, ati uwishe umuzungu ni Rukara. Arongera abaza Ruhanga, ati uwishe umuzungu ni Rukara. Yabajije Ruzirampuhwe, ati uwishe umuzungu ni Rukara. Ati ntubyumva se Rukara, ndati ndabyumvaga rwose, nubwo wambarizaga gusa, ninjye wamwishaga rwose, ntabwo mbyigoragoraho. Ngwino unyongwa se Rukara, ati harya kunyongwa ni uguki? Barakumanika mu giti maze bakurase rufaya. Yampaye inka bishingwe, mbese ngiye kugwa mu kimaniko mbyimba. Cyose wa muzungu we, umpa inzoga ya gitutsi, maze nkunde nyumwe nje kunyongwa. Rubasha wadihe ati mumpera inzoga y'ubwende. Rubasha saraje amuhaye inzoga y'urwagwa atabona bereye mwene Bishingwe sinzi kunywa kibumbi. Amuhaye inzoga y'amarwa atabona bereye mwene Bishingwe sinzi guhegeta ibivuzo. Nyiri nkwayaga mwana wanjye munzanire Nyiragatare bagenzi maze nyinywe kandi njye kunyongwa. Bamuzaniye Nyiragatare arayinyoye Rukara ayisangiye n'abakemba ateretse abakemba n'abemeranzirwe ateretse urukandagira se bagenzi. Bakemba mbasezeyeho, rukandagira mbasezeyeho, bemeranzirwe mbasezeyeho, bana banjye gamurabeho. Ndagiye kunyongwa bagenzi, ngiye kwishyura Rugigana nishe. Ati cyo wa muzungu we, maze rero ntukankorere ku bana, umuntu yapfuye ari umwe, none kandi nanjye napfuye ndundi, ahubwo ngiye kwishyura rero, abana banjye bazahama aho ngaho. Ndabikwemerera Rukara genda ujye kunyongwa. Aratambutse Rukara rero, umusekara agiye imbere, undi yagiye inyuma si bagenzi. Bakemba murabeho, arahaguruka amanuka rero, twese Rukara nkeza mureba. Iyo Rugina nyir'urugero ruvuga nk'indamutsa, ngeze mu nkomane za Nyakarengo. Nubwo nazaga kuvuga imyato, ese akiri uko wagashyira he? Ese kwita ko ntiwakebuka? Arakebutse urw'igikundiro, arakebutse urwa Semukanya, ashinga amanabi rero, arambura intoki ebyiri rero, ashikuza ibenati ku itako ry'umuserekare bagenze, ari mu kubitira mu rwano, risohokana umutima imbere, ati nkwica intana batatu ya Rutamu Kinyaga cya Rutiruka mu bakemba. Baramwishe si bagenzi, baramwishe si bagenzi, abazungu barirutse, baje nyuma si bagenzi, mu gukubita urufaya, barurasa Rukara rero, barasa na wa muserekare. Bapfuye ga bombi, bamanika Rukara, umugozi mu kuzungura, abazungu bariruka, ngo Gakara yateye. Bamaze kabiri biruka, umuganga niwe wajya gupima, ahubwo asanga yapfuye, bakuraho bajya kurambika. Arapfa Rukara rw'igikundiro rwa Semukanya intahana batatu ya Rutamu Kinyaga cya Rutiruka mu bakemba. Inyaga ibyandaje muri Nyabyungo, ishema ryica ringanya n'ubukombe. Rugema nduru naho umushe wa Rogazi, yambariye gurubindo yagize mashiro ry'imisa.